Banyarwanda kazi namwe banyarwanda kuri iki cyumweru ku itariki 28 Gashyantare muzaze dutabarize idamanje n'abandi tuzi ko bakeneye kurenganurwa azaba ari kuri YouTube y'umutware isambiri z'ijoro amasaha yo mu Rwanda Madame Idamanje yavugisha impanda itabaza abibonaga ko mu Rwanda ibintu byari bigezwa ndabaga ntitwemerere ko abafite amatwi ari mu rupfu amwe atumva bamucecekesha tubereke ko bashobora gufunga intumwa ariko batafunga ubutumwa nimuhaguruke dutabaza imana ikiza abanyarwanda iyi ngoma ya kirimbuzi dutabaza imiryango irengera uburenganzira bwa muntu amazi atararenga inkombe dore imbaga itabarika y'abanyarwanda iri ku ngoyi ndengakamere dutabaza n'ibihugu byo mu karere u Rwanda ruherereyemo nubwo bazi bibera hakurya y'imipaka yabo badufashe kwamagana ku mugaragaro kubura kwa perezida w'u Rwanda mu nama zifuza abakuru b'ibihugu babaze impamvu u Rwanda rufunga imipaka rukabangamira ubuhahirane ndetse baruregeye guhungabanya umutekano muri ako karere abanyamatorero n'abanyamadini bareke kujya bareberera no kwigira banyoni nyinshi nibamagane inkuru mbi no kugomera imana byabaye ikimomo n'akarande mu Rwanda Idamanje yararenganye kuvuga ko abanyarwanda bameze nk'intama zidafite umwungeri n'indi utabibona kuvuga ibiriho byakagombye kuba icyaha turasaba ko Idamanje n'abandi bose bafunzwe bazira ibitekerezo byabo barekurwa Idamanje yavuze ko ubutegetsi bufata jenoside nk'ubuhiri buhondaguza abanze kubuyoboka no kuburamya twaboneraho gutabariza imfungwa ziregwa jenoside n'ingengabitekerezo yayo ari uko bavuze ibitagenda muri leta Idamanje arazira ko yavugiye abacika cumu ubutegetsi bukomeje kumarira ku icumu ndetse yasabye ko amaraso y'abanyarwanda yarekeraho kumeneka mbibutse ko tuzahura saa mbiri z'ijoro amasaha yo mu Rwanda kuri iki cyumweru itariki 28 Gashyantare kuri YouTube y'umutware murakoze